impinduka nyinshi. Icyorezo cyatangiye umurwayi wa mbere agaragara hano muri Kigali, icyo gihe indege zari zikigenda ari naho tubona abarwayi benshi baturuka, biza guhinduka, dutangira kubona icyorezo gisa n'ikigaragara mu bahuye n'abo barwayi ba mbere hano mu mujyi wa Kigali, ndetse n'abandi bake mu ntara, biza kwimuka, nyuma dutangira kubona noneho abandi barwayi baturutse cyane cyane mu bo twise ngo ni icyiciro cy'abatwara mu modoka manini yambukiranya imipaka. Nabo bafite abantu bagiye bahura bake, ariko kubw'amahirwe byagaragaye hakiri kare ku buryo bitakwirakwiye mu baturage benshi. Nyuma dusa nk'aho bitangiye kugabanuka, tubona ikibazo mu turere twihariye cyane cyane akarere ka Rusizi, ndetse n'akarere ka Kirehe nanone gashamikiye kuri babandi batwara amamodoka yambukiranya imipaka. Icyorezo rero cyagiye gihindura isura. Urebye iyi minsi navuga ngo hafi 12 ishize gahunda ya guma mu rugo yorohejwe, abantu bagasubira mu mirimo yabo, n'urujya n'uruza rugasubukurwa hagati y'intara n'umujyi wa Kigali, ubona ko imibare y'ibipimo yariyongereye, ariko n'imibare y'abandura nayo iriyongera. Nahoze nkora ikinyuranyo ndeba hagati y'itariki ebyiri n'uyu munsi, mbona harimo ikinyuranyo cy'abantu bagera ku 157 banduye muri iyi minsi igera kuri 12 yonyine. Dr. Ibi bintu ntabwo biteye impungenge? Impungenge ntizabura, ariko hari ibisobanuro nka bibiri. Icya mbere, hari ahantu twari tubizi neza ko hari guturuka ubu burwayi. Hari muri kiriya cyiciro cy'abakora gutwara ibicuruzwa bambukiranya imipaka, ndetse twari twaranabapimye tubona yuko imibare iri hejuru. Ntabwo byagombaga guhagarara yuko ibyo bicuruzwa bigenda, ariko hagomba gushyirwaho ingamba yuko badahura n'abaturage ngo icyorezo gikwirakwire. Ibyo byarakozwe, ndetse n'imibare myinshi igaragara iba ari muri icyo cyiciro ubwacyo, ariko ntabwo ari imibare idutera ubwoba ngo byakwirakwiye mu baturage, byibura kuri icyo cyiciro kimwe. Ikindi cyagaragaye cyazamuye iyo mibare ni muri kariya karere twari tuvuze ka Rusizi. Tumaze kuhakora ibipimo birenga 700 mu minsi nk'icumi gusa honyine. Uko upima abantu benshi niko wongera amahirwe yo kubona n'abafite ubwo burwayi. Ndetse imiterere y'utwo turere duhana imbibi n'ibindi bihugu nayo ishobora kuguha igisobanuro cy'ukuntu kurwanya iki cyorezo ntabwo ushobora kubikora igihugu kwacyo, ukeneye gufatanya n'abandi, kuko iriya virusi kwambuka ni minota n'amasegonda. Ndetse twaboneraho no kubwira abantu bambuka mu buryo butemewe n'amategeko yuko akenshi ababa babaye ikiraro cy'ubwo burwayi. Ikindi navuga, uko abantu bongera ingendo, uko intara zifunguka, uko za moto zigenda, uko abantu bakora imirimo itandukanye baba basohoka mu ngo, ntabwo ushobora kubigereranya na mbere abantu bakiri mu ngo, kuko ibyago byo kuba iyo virusi nayo yagenda mu bantu biriyongera. Ibyo bipimo rero kuba byarazamutseho gato, impungenge zirahari, ariko akazi kacu ni ukugira ngo turebe ese izo mpungenge ni za zindi zituma abantu basubira mu rugo, ni za mpungenge zituma abantu bafata ingamba cyangwa bakumva yuko kagapfukamunwa usohotse ugafite ari byo byiza cyane kurusha kuguma mu rugo utagafite. Ibyo rero ni ibintu tugenda tureba buri munsi, ndetse buri byumweru bibiri dukora ubushakashatsi ahantu hatandukanye. Nko mu mujyi wa Kigali turabuteganya gutangira ku munsi w'ejo, tugafata ibipimo ahantu hatandukanye henshi. Ikidutera impungenge twebwe ni igihe upimye abantu utunguranye ukabonamo abarwayi. Naho nari ngiye kugera, kuko bisa nk'aho Rusizi ho abantu bakiriye, ndetse na Kirehe, icyo nakwita ngo suruse cyangwa se inkomoko y'ubu bwandu. Ariko se mu mujyi wa Kigali mujya gufata icyemezo cy'uko abantu bongera gusubukura ibikorwa byabo, urujya n'uruza rugashoboka, mwavuze ko mwabishingiye ku bushakashatsi n'ubundi muravuga muti mu baturage nta cyorezo kirimo. Dr. ubu tuvuge ko kugeza amagingo ya koko muracyemeza ko usibye Rusizi naho ngaho ku mipaka mu baturage nta coronavirus irimo? Rusizi na Rusumo cyangwa na Kirehe ni uturere twibasiwe cyane, ariko ntibivuze ko ahandi hatagaragaye abantu bafite uburwayi ku mubare umwe babiri. No muri Kigali mu minsi itanu ishize hari abo twahabonye. Ngira ngo nanatangeho urugero yuko uruhare rw'abaturage mu kurwanya iki cyorezo ni runini kurusha n'izindi nzego zishinzwe guhangana nacyo. Umurwayi umwe twabonye yari afitanye isano n'utu turere tubiri.
bigaragara ko ashobora kuba yarakoze urugendo hariya akaza I Kigali ariko akaza no kugaragara agapimwa nabo bahuye nabo bagera kuri batatu baje kugaragara mu cyumweru gishize nabo barapimwa muri Kigali nibo navuga ngo ni kiciro kigaragara cyagaragaye nyuma yuko izi ngendo zifunguka utundi turere tubiri natanga urugero na karere ka Nyamasheke kegeranye cyane na Rusizi ku buryo ingendo hagati ushobora kwambuka nta n'undi mupaka uhari ni biraturanye cyane haraye uwakoraga akazi k'ubushoferi mu karere ka Rusizi ariko ataha Nyamasheke waje kugaragara nanashimira cyane itsinda rirwanya iki cyorezo mu karere ka Nyamasheke ko ayo makuru yose barayakurikirana baza kumubona arapimwa agaragaraho uburwayi ngira ngo bashize nk'iminsi ibiri hanyuma nuwo bahuye uwo babana mu rugo nawe aza kugaragara ko afite ubwo burwayi ku munsi w'ejo abo nibo bantu babiri twabonye muri karere ka Nyamasheke karere ka Rubavu naho tumaze iminsi twabona abarwayi babiri batatu bane ariko icyiza navuga nuko nababa binjiye bava mu gihugu duturanye bakakirwa ku mupaka bagashyirwaho bagenewe gukurikiranwa ya minsi bagapimwa ibipimo cya mbere cyagera n'icya kabiri imbere y'uko iminsi irindwi irangira naho turi kubona abarwayi muri Rubavu ntiwambyumvishe neza mu mujyi wa Kigali mwabonye bane nko mu minsi nko mu cyumweru gishize iminsi irindwi ishize usubiye inyuma mwabonye bane mubona abandi Nyamasheke na Rubavu utundi turere nta barwayi bari kugaragaramo mu by'ukuri dufata ibipimo ubundi dukurikije icyo navuga wese hari ikibazo uri kuhabona cyangwa uhakeka ariko hari n'ibipimo bifatwa bitewe n'abantu bagaragaje ibimenyetso cyangwa se aravuga uti yinjiye aturuka ahantu tatizewe reka tumukurikirane tumupime buriya rero u Rwanda no kuba ari igihugu cyegeranye kitari kinini cyane biradufasha ko umuntu uvuye mu karere kamwe ushobora gusanga umushamikiyeho yageze mu kandi karere ukamukurikirana agapimwa naho yavuye bagapimwa abo bahuye bose bikadufasha kubona uko wahagarika iryo shami rishya riba rivutse ritari ryaba inganzamarumbo bivuze ko ejo gutangira gupima mu buryo bwa rusange mu mujyi wa Kigali mwatangira ubundi bushakashatsi mufite impungenge nama na mbere twari twarabiteganije ko intara nizifunguka zikagenderana abamotari bagatangira gukora imirimo yo gutwara abantu nyuma y'ibyumweru nibura bibiri tuzongera tugapima tukareba ko nta kibazo byateye ni nabyo twakoze Rusizi buriya munsi wa mbere Rusizi nta kibazo twahabonaga kugeza ubwo tutangiye gukeka yuko ibihugu bituriye kariya karere ashobora kuba hari imibare izamuka dukora ubushakashatsi nk'ubwo dutunguranye dupima abantu 200 ariko itariki 31 z'ukwa gatanu nibwo twabonye abantu 5 Rusizi tutari tuzi aho bashamikiye utunguranye uraza gusugapima ukababona tukimara kubabona rero nibwo twabonye ko hari ikibazo nabwo rero twakomeje gupima abantu benshi n'uyu munsi wa none bigaragara ko virusi yari yatangiye gukwirakwira ari nako kazi turi gukora ko kwihagarika ejo nibwo habonetse abarwayi benshi hari igisobanuro cyihariye aba bantu 31 bafite kirahari aba bantu 31 hafi kimwe cya gatatu kirenga baturutse mu karere ka Rusizi nabo muri bo abenshi ni abanyarwanda batashye barakirwa bashyirwa ahantu habugenewe barapimwa barakurikiranwa ikindi gice mu karere ka Rusizi cy'abapimwe ejo ni abantu bahuye ni abantu bari mu miryango yagaragayemo abafite uburwayi mu minsi ishize niba bari mu rugo umwe akaba yarapimwe hari nk'aho dufite umuryango w'abantu bane babanaga wa mbere yari yapimwe bwa mbere abo babana bose barapimwa bagenda bagaragara muri ubwo buryo basanga benshi ari imiryango igiye ishamikiye ifite aho ihuriye n'abapimwe bwa mbere ari nacyo cyiza cyo kuguma mu rugo mu gihe uba ufite ikibazo nk'icyo kuko bituma ashobora kwanduza abo babana ariko ntiyanduza abo bakoranaga mu isoko cyangwa n'ahandi icyo gihe ugasanga imibare ntabwo iri hejuru cyane muri Rusizi nuko bimeze naho mu karere ka Kirehe naho twabonye imibare muri iriya 31 twabonye imibare y'abatwara amakamyo nabo bajyana buri ikamyo igendamo abantu babiri
bakenshi usanga baba bicaranye mu modoka aho banyura cyinjira ku mpaka naho bashyirwa nawe muri iyo nzira hari ikintu hagati yaho bashobora guhura nubwo hashyizweho ingamba zuko bamwe bashobora gucuruhandira umwe abandi bagacurundi gusko hinjira benshi haba hari nayo mahirwe ya virusi yo kuba yava ku muntu umwe cyangwa ikagera ku wundi nabyo navuga ko ari ishami na amashami ya icyo cyiciro yagaragayemo abantu bafite ubwo burwayi bwa coronavirus mu karere ka Kirehe ejo ku munsi w'ejo washize ikindi cya gatatu natanga igisobanura nuko abenshi twapimye abantu benshi cyane muri Rusizi twari twihanyaga ko tugiye gupima urugo ku rundi ntabwo ushobora gupima ingo zose urugo rwa rurimo abantu barenga batanu ariko uburyo twari twabitangiye twafataga umuntu umwe muri buri rugo ukunda kugenda niba mu rugo rwa mbere ari wowe ukunda gukora ingendo ari wowe ukora ubucuruzi cyangwa n'ibindi tukagupima n'urugo mukurikiranye tugeza hafi ku 5000 aho twabonye hari umugaragaje uburwayi tugasubiraho tugapima abantu bose bari mu rugo icyo gikorwa rero cyarangiye ku munsi w'ejo cy'imibare myinshi ku buryo ari tumaze nk'iminsi ibiri tuvanayo za sample ibipimo hafi igihumbi kinarenga mu karere kamwe ntago bitangaje rero kuba twabona abarwayi benshi kubera nibyo bipimo byinshi unagiranyije nuko nabo binjira nabo batangiye kuba benshi bagaruka mu gihugu bagashyirwa ahantu bagapimwa uko uburwayi mu bihugu duturanye naho bwiyongera ngira ngo n'abaturarwanda abanyarwanda babayo abenshi abayifuza gutaha.